kumharamba sangwari po. Ngo mvuza shaka, ndamugira ninza shaka. Haramba sangu chini chikuteri mzabziri ingiro mzabu shaka. Ya umba yukuza shaka ni chi. Ndamugira nusibja maguru wapu yeho igichachasi gaya ni chizimu. Imani fitu mubasha kujara mnevjiozi. Harukundu mvugi imana. Ariko mugahakana imbaraga zayo. Imana ingendesha nta maguru mfite. Urumva yananirwa no gushaka umusore koko. Imana igaburira abantu badahinga badasenga batavoma. Urumva koko ibyo ari byo byayinanira. Harukundu mufata imana nk'inyantege kandi imana irashobora. Akantu umugabo aherutse kumbwira numva. Yaravuze ngo ubu ndamutse ndyamye nijoro. Zaburi nshya.
umuntu wese ariye hirya murimo muranyumva abantu banyuma bari ku ntebe y'inyuma muri kunyumva mana ibaho umugisha birashoboka ko hari abantu bamaze akanya bari bibagiwe twari tuvuze ngo tugiye kuganira ijambo ry'imana ryanditse mu byakozwe n'intumwa igice cya cyenda turasoma umurongo wa mbere n'umurongo w'icyenda abantu bari bibagiwe gatoya kubera umunezero wo kuririmba mwongere mugaruke mwongere mugaruke imana ibahezagire cyane haranditse ngo ariko sawuli akomeza gukangisha abigishwa b'umwami ko bicwa ajya ku mutambyi mukuru cyenda haravuze ngo amarayo gatatu atareba atarya kandi atanywa intego y'ijambo ry'imana iravuga ngo ibyagukanze ntacyo bizagutwara mana ihimbazwe munyikirize ngo amen mwebwe mwese mukurikiranye ijambo ry'imana abo turi kumwe n'abandi tuzaba kumwe mwese ndabanezerwe kuganira namwe ijambo ry'imana imana ibahezagire cyane amen nusoma neza iki gitabo munyemerere gato ni ubwa mbere ngeze hano ariko birashoboka ko hari abantu benshi bari bambonye ari ubwa mbere adafite amakuru yanjye navutse nk'uko namwe mwavutse nza gutambuka mu nzira amarozi bateze ndayatambuka amaguru abanza gupfa kuba yuma nyuma yo kuma arabyimba nyuma yo kubyimba arabora babona nta kindi bayakorera usibye kuyaca ubumuga amarozi nayo atambutse muri 99 natangiranye n'ubumuga mu 2000 imana yampamagaye muri itorero 2005 2008 ndibatezwamo impa amasezerano menshi ariyo amwe muri kugenda mubona cyangwa mwumva turabishimira imana imana ihimbazwe amen munyikirize amen kandi bakuvugisha ijambo ry'imana mamaze kurumvikana ijambo ry'imana iki gitabo dusomye cyanditswe n'umugabo witwa Luka niwe wacyanditse iki gitabo kirimo izi nkuru dusomye z'umugabo witwa Sawuli Sawuli muramuzi cyane mwamubwiwe kenshi cyane ariko nanjye nashatse kugira ngo tuganire mbabwirire ijambo ngo nubwo hari ibyabakanze ariko nimuhumure ntacyo bizabatwara mana ishimwe cyane Sawuli yari afite ingeso yo gufata abantu b'imana ubwoko bw'imana abantu bamamaza ibya kirisito akabafata akabakubita yarangiza akababoha bigera n'aho abona ko bidahagije kugira ngo abakubite ababahe afata umwanzuro wo kujya kwaka inzandiko zimwemerera no kubashyira mu nzu y'imbohe abahora kuvuga izina rya kirisito ariko aba barabyumva baranabimenya bibiliya iravuga ngo kugwa kubakanga bafata inzu
turashimira Yesu yuko ibikanga abana b'Imana ntacyo bibatwara birakanga bigakanga bigatera ubwoba ariko Imana ishimye ko nta kintu bidutwara muvuge cyane ngo amen Ngari munsi iragenda nabwabwira ashibwe nushama iki gice kirakubwira ukuntu ko yari ari kumwe n'abandi bagabo ariko yaragiye hehe yaragiye I Damasco kubera ko abigishwa abantu b'Imana ariho bari bari agiye kubatera ubwoba agiye kubakanga agiye kubakubita agiye kubaboha nta wundi mugambi afite nuwo kubashyira mu nzu y'Imana ariko umuririmbyi araririmba ngo iraturebera ku manywa na nijoro ntabwo isinzira Mana ishimwe haleluya twebwe turasinzira ariko Imana ntabwo isinzira Mana ishimwe ngo ari mu nzira ajyayo ari muri iyo nzira agiyeyo ubundi rimwe na rimwe abantu iyo uri mu bibazo utekereza kuri wenyine waba uri mu bisubizo mu byiza ugahita utekereza kuri kumwe n'Imana ariko umuririmbyi we araririmba aravuga ngo nshatse kugukurikira buri munsi mwami Yesu mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro ubwo watubanjirije tuje tugukurikiriye tuzi rwose ku hafi yo kutugeza nari nshatse kubabwira ko mu gihe uri mu bihe byiza Imana muri kumwe no mu gihe uri mu bihe bibi Imana muri kumwe haleluya haleluya Mana ishimwe cyane ngo ari mu nzira yaracyeje ngo agiye I Damasco nshatse kukubwira ko no mu gihe waba ubana uri wanyine nta wundi muntu muri kumwe Data wa twese muri kumwe Imana ishimwe cyane babari bagiye ariko ntabwo bazi amakuru n'abayazi bafite ubwoba bwo kuyabwira abandi yuko inzani kwegeze gute yahasandikishije bazimuha ngo ari mu nzira yaragiye ariko Imana ishimwe uzi ko abantu bandika bamara kwandika bagatuza Data wa twese akirukanka bya bintu agatangira ntibikugeramo uzi nzandiko nzandiko ni ikintu gikomeye cyane Data wa twese mwiza rero ngo bari mu nzira bagenda bibiliya iravuga ngo yari ari kumwe n'abandi bagabo ntabwo yari wenyine kandi afite na za nzandiko ariko Mana ishimwe ngo aragenda ngo ari mu nzira atari yabagera Mana ishimwe byaragukanze nawe urabizi ko byagukanze ariko humura ntacyo bizagutwara haleluya bari mu nzira bari nk'abagenda bari uko birangije ngo yumve umucyo w'Imana haleluya umucyo w'Imana uramutungura uramukubita bamuruka kumukubita hari ibintu byinshi byari kutugeraho yashara bitangira ntibyakugeraho Mana ishimwe Mana ihimbazwe byari bifite imbaraga nyinshi ariko wetaka arabitangira ntibyakugeraho niyo mpamvu uri kurya bigakunda wakamara bigakunda wagenda bigakunda watwita ukabyara bigakunda Mana ihimbazwe
Imana ishimwe munyikirize ngo amen amen kumucyo ngo kimara kumukubita imbaraga z'Imana n'ububasha bw'Imana n'ubushobozi bw'Imana ngo bikimara kumugeraho aravuga ngo yumvijwe imubwira ngo Sawuli Sawuli undanganyiriza iki arangije aravuga ngo urinde mwami nka kwizera yakababaza ninde wamubwiye ko ari umwami ninde warimubwiye bishatse kuvuga iki nubwo arakwanga ariko barabizi ko uri umukozi w'Imana nubwo baragusuzugura barabizi ko uri umukozi w'Imana nubwo baragutuka barabizi ko uri umukozi w'Imana nubwo wakwambara ubusa ugasoza ariko uri umukozi w'Imana Buri ndahimba mbona mu byago nzaririmba Imana ihimbazwe cyane Haleluya Yabwiwe n'iki karijwe rya Yesu yabibwiwe n'iki nuko bakugaya nuko bagusuzugura nuko bagufata utukutari ariko barabizi neza kuri umwana w'Imana barabizi kuri umukozi w'Imana barihimbazwe cyane barumva nejejwe aravuga ngo urinde mwami ngo nkakwizera yaravuze ati uyu mugabo rero ndi gusanga abantu be yacunguje amaraso noneho arampitana ahita amubwira ati noneho urinde mwami nkakwizera haleluya Imana ishimwe yuko n'abaturenganya izabazana ngo Yesu ngo azabazana ngo n'abari kure bose azabazana Imana ihimbazwe cyane hari umuntu urimo kukugerageza arimo kukugora kurusha ariko mureke birashoboka ko muruka kukugora kwawe kurusha harimo inzira y'Imana kugira ngo akizwe haleluya Haleluya. Amen. Ishatse kuvuga iki? Bivuze ko abantu bose uko bagufata kose ntabwo bivuze yuko ari umugambi wa shitani oya harimo n'umugambi w'Imana kugira ngo abantu bakizwe Imana ihimbazwe. Bakimara kuvuga gutyo Yesu aramubwira ngo ndurenganya. Bibiliya iravuga ngo Yesu amaho ngaho ariko ntabwo yari agishoboye kureba ntabwo yarebaga ariko rya jwi b'abagabo bari kumwe nabo bararyumvishe nawe ntabwo yarashaka kureba yahise ahuma reka nkubwire uzi ko hari ibintu bishaje bikarura bigushaka bigahuma bikugezeho bishaje ntabwo ntabyo ufitiye amakuru bishaje bikanuye byakugeraho neza neza ntibikubone kandi uhari hafi aho ngaho hafa utagiye kure haleluya nuko hari ibyagukanze ariko ntacyo bizagutwara n'ibimenyetso byabyo barabibonye ko byagukanze ariko humbura ntacyo bizagutwara ngo ibintu birahenze tuzarya ngo imyanda irahenze tuzambara mbese hari ibintu byagiye bikanga barabibonye ariko nimuhumure ntacyo bizabatwara kuko iratureberera kubabona nijoro ntabwo isinzira Imana ishimwe haleluya haleluya barakomeza ngo baramufashe ngo muruka kumufata ngo baramujyana kuko ntiyarebaga ahise abimuntu hari ibintu bijya binezeza nkumva nanjye ndanezerewe uzi gufata umuntu ubizi neza kakwanga ukaba ubizi neza kakwanga ariko atari amagambo y'abantu reka mbabwire ujye umusengera imana imurinde kugira ngo imana izakugirire neza aba n'imirimo y'imana aka kantu murakumvishe nuramukumenya ko umuntu akwanga ubizi neza ko atari amagambo y'abantu
uyu muntu uje umusengera imana imurinde nawe ikurinde maze imana izakugirire neza gihari kugira ngo abone iki imirimo y'imana nimuvuge ngo amen haleluya umuntu yarambajije arambaza ngo ariko ngo iyo witekereje ngo ubona ngo uzabona ngo umusore ngo ugukunda kandi imana ibivugana nanjye ntabwo yari ahari imana yabimbwiye 2008 2008 irambwira ati ni ukuri uzubaka urugo irabivuga umuntu yambeba kandi bakansuzugurira uko ndeshya akansuzugurira uko ngenda namwe murabibona nyine muvoma yanjye yo hasi ariko iyo igiye gutabara ntabwo ireba uburanga ntireba igihagararo yitwa ishobora byose mana ishimwe haleluya haleluya imana irabimbwira ambwira ngo uzakora ibiterane byinshi ariko hari igiterane kizavamo umusore akagukunda ajya mu biterane byinshi nk'ibomba ariko bikanga bikaba iby'ubusa nkakundwa n'abasore bamwe na bamwe imana ikabanga ariko sinshogora rimwe njya ahantu umuntu arambaza ngo ariko ngo wumva uzashaka ndamubwira ntizashaka arambaza ngo ikintu kigutera ibyo byiringiro byo gushaka iyo wumva yuko uzashaka ni iki ndamubwira ntusibye amaguru bakuyeho igice cyasigaye n'ikizima haleluya ubundi hari ukuntu muvuga imana ariko mugahakana imbaraga zayo imana ingendesha nta maguru mfite urumva yananirwa no gushaka umusore koko imana igaburira abantu badahinga badasenga batavoma urumva koko ibyo ari byo byayinanira hari ukuntu mufata imana nk'inyantege nke kandi imana irashobora haleluya yanagiye nganira n'abantu ibintu byinshi banyereka ko bidashoboka ariko byarashobotse se ntabwo ndi umugore haleluya si ni umugore se hari ibintu abantu babakangisha ariko mwamaze kumenya imana mufite ubwoba bw'iki mwaramenye imana mwere kugira ubwoba mwere kurakarira abantu hari igihe umuntu agukorera ibintu ariko atari we ari satani wowe wimurakarira senga urebe icyo imana iri gushaka nyuma y'ibyo byose biri kuba ibintu byabakanze byere kubatera ubwoba data wa twese arahari kandi icyo agambiriye ni ukugirira neza abantu be imana ishimwe cyane haleluya haleluya nta kintu na kimwe imana idashoboye abantu barifashe bamwe na bamwe bajya ku ruhande baravuga bati ntabwo tugiye kwinjira muri ubu bukwe ejo tutazabaho tugashe bajya ku ruhande ariko nanjye nkabasenga imana nabavuganye nayo kandi ngikomeje kuvuga kugira neza kwayo ariko imana ishimwe imana ibyo byose yihesha icyubahiro nari narabwiye imana ko nshaka iminsi ibiri ni ukuri niko byagenze ubukwe bwanjye bwabaye haleluya hari ibintu byagukanze ariko humura ntacyo bizagutwara birashoboka ko ari ideni ryagukanze ariko humura uzaryishyura haleluya birashoboka ko ari umurozi wumvisha wagukanze ariko humura ntacyo azagutwara uriho n'ejo uzabaho uzakomeza ube kuko imana ifite ububasha n'ubushobozi ku byaremwe byose haleluya haleluya inshuro nyinshi nakundaga kujya ahantu nkanabibona neza yuko ahantu nagiye
kizagera imana ikihesha icyubahiro uriya umuntu ari guhora buhoro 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 yohana yaravuze ngo umubiri nta kintu maze mu bice bitandatu muzabisome neza arabivuga ngo umubiri nta kintu maze hari ukuntu k'umuntu agusuzugura bitewe n'ukuntu ari kukubona umeze ariko turashimira yesu ureba kure mu mitima akabasha kugirira neza abantu nubwo abantu babona ko hari ibyo udakwiriye ariko yesu arabizi ko bikwiriye mana ihimbazwe cyane insima nikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri hari kwicansino bibyi shimishije yaravuze ngo ubundamutse ndyamye nijoro nkabyuka mu gitondo nkasanga amaguru yawe ariho yaje nahita mbwira imana ntumugore nagusabye ntabwo ari uyu wo wampaye ntabwo ariwe ngarurira umugore wanjye karansekeje sinzi ukuntu nkibutse karansetse imana imana ifite ububasha ku byaremwe byose sawuri yari yabonye n'inzandi ko agomba kujya kubarengana akabakubita akababaha akabashyira mu nzu y'imbaga ariko umugambi we ntabwo wagezweho mpamvu yarabarinze imusanga akiri kurakari yanabageraho kandi yaharekera bakanga sawuri nta n'ubwo yarinjije yari yarize nusoma neza bibiri uzasanga yari yarize ahantu bita itarusu kaminuza yari yarize yarasomye azi ubwenge ariko imana ubundi reka ababwire hari ukuntu umuntu ategura akabitegura ibintu akabitegura biriya kure umva akanagerageza muri za mbaraga ze akabikoherereza ariko za mbaraga byahagurukanye ntabwo bikugeraho ari zo mbaraga bigifite kubera ko kirisita bagize gute ahantu utwo tuntu ubona tukugeraho n'utuntu tw'utumenyetso twa feke feke uko byahagurutse ariko bikugezeho byaguhitamo ariko turashimira yesu ubitesha agaciro bitari byakugeraho nimuvuge cyane ngo amen bintu byagukanze ni wowe ubizi ariko naje kukubwira ngo humura nta kintu bizagutwara haleluya nta kintu bizagutwara ntacyo bizagutwara haleluya abigishwa bakomeje kwigisha abantu b'imana bakomeje kuvuga imana n'iki byose ariko yesu kuko yanashakaga pahuro sawuri ari nabwo yamuhinduriye izina akitwa pahuro nawe yabaye iki yabaye umukozi w'imana ibintu byose bigukanga biguteye ubwoba humura ntacyo bizagutwara tugiye gusenga imana haleluya tugiye gusenga imana kirisito yaraje muri iyi si ahura n'imibabaro myinshi ariko ntabwo byamutumye umugambi w'icyamuzanye akire oya yarakomeje
kugera ugacunguye iki umwana w'umuntu namwe nubwo hari ibibakanga ntimucike intege mukomeze kugeza ubwo Kristo azaza kutujyana haleluya mukomeze murinde aravuga ngo uwabatinyutse ibyago byose nazagira gute hakurikira umwami Yesu tugiye gusenga Imana ni ibiki byagukanze bigatuma usubira inyuma wongere usaba Imana imbaraga zo gukomera tugiye guhaguruka muntu abwira Imana ibintu byamukanze ayibwire ngo nimwo ndashaka imbaraga zo gukomeza nubwo byankanze bishaka gutuma asubira inyuma ahubwo ngire gute nkomeze nigire imbere haleluya haleluya tugiye gusenga Imana tugiye gusenga Imana haguruka ubwire Imana ibyagukanze uyisabe imbaraga zo gukomeza urugendo numva Yesu anyemeza kumbuz'imbaraga ngonge musenga iteka ntacyo nzamuburana yanyishyuriye Kadusabe umuyobozi mushumba wanyu badufashe gusenga Imana gusenga Imana Data wa twese uri mu ijuru muremyi wa byose turagushimye turaguhimbaje Mana tugushimiye kuko uri Imana ishobora byose zina ryawe nirishimwe witegereje Data wa twese Mana ubwoko bwawe uwiteka Imana igira neza ubona Kristo ko ari bateye ubwoba Mana ari kubacinega Data wa twese Mana mu rugendo mu izina rya Yesu Kristo uyu munsi Mana wohereza umushakazi wawe Data uremera Kristo mukura mu burasirazuba uwiteka Imana igira neza ni inzira zigoye mu rugendo rugoye ariko ibyo byose Yesu wemeye urabikora urategeka Yesu ucinzira Data wa twese Mana umurinda impanuka mu binyabiziga byakozwe n'amaboko y'abana b'abantu Yesu umugeza abantu bari kuri uyu musozi wabonde mu izina rya Yesu Kristo Mana umutumye nawe araje arakuvugiye Mana bwiye ubwoko bwawe nubwo mu nzira Kristo ari ibiri kubatera ubwoba ngo ariko nibahumure ko ntacyo bizabatwara nuko ubwo ubwoko bwawe Data izina ryawe rishimwe uwiteka Imana ishobora byose turi mu isi mwami hari byinshi bidukangara hari byinshi Imana biduca intege hari byinshi Yesu bituma tutaryama neza hari byinshi Imana bituma tudakora umurimo wawe ariko mu izina rya Yesu Kristo uwiteka Imana igira neza uvuze ko ntacyo bizadutwara Mana urakoze izina ryawe rihabwa icyubahiro dushimiye umushakazi wawe Data uvuze ijambo ryawe mu izina rya Yesu turasabye ngo umuhe imigisha ayo uwiteka Imana igira neza ari mu isi mwami nawe afite byinshi bibangamira ubugingo bwe nawe afite ibibangamira ubuzima bwe ariko turasenze mu izina rya Yesu gira ngo imigambi ya Satani ihagarare kuri we uwiteka Imana ishobora byose mwambika imbaraga Yesu mushyira ubudahangarwa mwami akora umurimo wawe Data izina ryawe rishimwe ubwoko bwawe uri imbere rero turagusengeye kugira ngo iby'umwanzi byose ategura Mana kuri bo Mana ibibaca intege ibibabuza gukora umurimo wawe ibyatuma batabaho ibyatuma batagira ubuzima bwiza ibyatuma badakomeza urugendo ibyo byose turasenze mu izina rya Yesu Kristo kugira mwami Imana yacu bihagarare witeka Imana igira neza izina ryawe rishimwe kwamaganya imigambi ya Satani ku bwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo ahubwo reka kugira neza kw'Imana Data kome ku bwoko bwayo kuko umugambi wawe ku mukiranutsi Imana ari muremure ayo witeka Imana igira neza ndabizi Imana impamvu wohereje Yesu mu isi nawe kemera akaza akadupfira
kwari ukugira mwami ngo ucungure umwana w'umuntu kandi uwo murimo warawurangije ayo witeka imana igira neza uzagaruka data uje guhemba niyo mpamvu dusenze rero mwami mwiza kugira ngo ubwoko bwawe ubwambike imbaraga ubushoboze kuko data wa twese mu ndirimbo twabwiwe mwami ngo umuntu wese mana wasize data wa twese icyiza n'ikibi imbere ye uramubwira ngo niyihitiremo niyo mpamvu ubwoko bwawe dusenze kugira mwami dushoboze guhitamo ibyiza uturinde guhitamo ibibi yesu kugira ngo bitazatugiraho ingaruka mwami mu gihe kizaza urakoze data urakoze kuko uri imana ishobora byose ngo tugire neza kandi turengere bamarayika b'imana data baze barinde ubugingo bwacu mana barinde inzu yawe barinde ubwoko bwawe izina ryawe rihabwa icyubahiro urakoze kuko uri imana yacu tubisabye imana mu izina rya yesu kristo umwami wacu amen tugiye gusenga dusengera n'abarwayi umuntu wese urwaye nafata ikiganza cye cy'iburyo afata ahantu yumva arwaye ari kubabara dusenga imana data mu izina rya yesu turabizi kuri muganga ni wowe uvura tukabyumva neza ko ari wowe watuvuye turi muri aya materaniro aba bantu bangana batya barwaye banze guhera mu rugo baza mu nzu yawe bari bagukeneyeho byinshi bitandukanye ndetse harimo no kuba barwaye ngo bakize turasabye kubw'imbabazi zawe nyinshi zitarondoreka ubagirire imbabazi wakize uburwayi kandi mwami n'abari mu mago batabonetse uko bagera hano batabishoboye kuza mu nzu yawe ariko bakaba barwaye turasenze ngo bagirire imbabazi bakize dusengeye abari kwa muganga nabo mwami barwaye ubagirire imbabazi bakize dusengeye abakiri mwami mu nzu z'imbohe zitandukanye ariko nabo barwaye ubagirire imbabazi bakize torero ryawe abera bose abarembejwe n'umubiri mwami ubakirize ubuntu bakire bashima izina ryawe kandi bashoboze kugushima uko bikwiriye mwami nubwo tugerageza ariko ntibikunde cyane nubwo tubyifuza ariko ujye wakira amashimwe yawo uko bwije n'uko bukeye urakoze turagushimiye ko ari wowe ubakijije tugukomeye mu mashyi tukuvugirije impundu icyubahiro ni kibi cyawe mu izina rya yesu kirisito amen muri aya materaniro turimo haramutse harimo umuntu wumva ashaka kwakira agakiza akakira yesu kirisito nk'umwami n'umucunguzi aba yemera yuko yesu yababajwe ku bwe agapfa akazuka akaba abyemera aba yumva ashaka kugera ikirenge mu cya kirisito agakizwa akabatizwa mu mazi menshi yazamura ikiganza cye tukamufasha gusenga imana nabyo nta kintu bitwaye ahari muri aya materaniro yazamura ikiganza tukamufasha gusenga imana abakozi b'imana turi kumwe nabo ninde uhari ngo tumufashe gusenga imana nawe aze mu bakozi b'imana aze mu mukumbi w'imana umuntu wumva ashaka kwakira agakiza ashaka kwakira yesu kirisito nk'umwami n'umucunguzi yazamura ikiganza tukamufasha gusenga imana nta kintu bitwaye haguruka haguruka aho uri haguruka haguruka nta kintu bitwaye tugufashe gusenga imana usabe yesu aguha imbaraga nuko natwe yaduhamagaye akatugirira icyizere nawe biracyashoboka cyane ko yakugirira imbabazi nawe ukaza mu mukumbi w'imana ukabatizwa mu mazi menshi kuzura umwuka wera birashoboka mwanyemerera nimba ntabagoye mukanyegera hano nimba ntabagoye mwaza mukanyegera tugafatikanya gusenga imana ntabagoye mwaza mukanyegera tugafatikanya gusenga imana ntacyo bitwaye umuntu wese wumva ashaka gukizwa ashaka kwegera yesu kirisito nk'umwami n'umucunguzi yegere hano dufatikanye gusenga imana tubwire imana imuha imbaraga imana irabishoboye imana irabishoboye
barabemereye mutera intambwe mwegera abatambyi abakozi b'Imana mwegera abantu b'Imana turi kumwe hano abantu twicaranye hano kuri altari muhaguruke twegera aba bantu b'Imana b'Imana yaremye itorero ry'Imana niba hari n'undi waje atugana ariko akaba ashaka kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umucunguzi akaba ashaka ko Imana yamwese ikamutunganya kuko ushaka kubana n'Imana abaye ahari turacyakubwira ngo tera intambwe uze begere abantu b'Imana tugufashe gusenga Imana dusenga n'Imana nawe tubwire Yesu akweza gutunganye ugera ikirenge mu cya Kristo ubatizwe mu mazi menshi uhabwa imbaraga z'Imana zigiye zitandukanye torero ry'Imana mudufashe muhaguruke dufatikanye namwe gusenga Imana abantu b'Imana tubasengera uwabatari yakizwa yaza ariko abasanzwe b'abanyetorero mukishijwe nk'abatizwe mu mazi menshi muhaguruke dufatikanye gusengera aba bantu nta kintu bitwaye yarageza nawe baragusengeye yarageze nawe dufatikanye gusengera abantu b'Imana reka dusabe umuyobozi adufashe gusengera aba bantu b'Imana natwe tubazengurutse n'abanyamasengesho twese hamwe dufatikanije Imana ibahezagire cyane Imana data wa twese uri mu ijuru muremyi wa byose turagushimye turaguhimbaje mana tugushimiye kuko uri Imana ishobora byose izina ryawe nirishimwe ubu ni ubwoko bwawe data wa twese mana buciye bugufi imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo turasenze mwami w'abami kugira ngo data ubagire neza Yesu mwami kuko data baciye bugufi imbere y'ibirenge byawe ayo witeka Imana ishobora byose mana bemeye kugera ikirenge mu cyawe witeka Imana igira neza bakagera ikirenge mu cya Kristo uwiteka Imana ishobora byose bamwe basanzwe ba mu nzu yawe uwiteka Imana igira neza ari kugira abagira imbaraga data mwami Imana yacu zatuma Imana bajya mu mazi menshi Imana kibi kibazo ariko turasenze mu izina rya Yesu kugira uwiteka Imana ishobora byose ubashyireho imbaraga zawe Imana ubashyireho ubudangaga bwawe ayo uwiteka Imana byose Mana kumubatiza uzakurikira uwiteka Imana igira neza muri uku kwa 12 turasenze Yesu kugira ngo uzabahe imbaraga kandi uzabashoboze kandi uzabahagararire kandi Imana uzabagirire neza uwiteka Imana ishobora byose zina ryawe rishimwe turinginze cyane uwiteka Imana migambi y'abadayimoni mu izina rya Yesu ngibaveho ayo uwiteka Imana ishobora byose Mana ubandike mu gitabo cyawe Mana Baba ubwoko bwawe Yesu wishimira Imana igira neza Imana ishobora byose Mwami Yesu ugomeza ubaragire ubaragize imbaraga zawe zera Mwuka w'Imana data ajya bahugura ko bukiye nuko bwije ajya basanga kandi abashoboze Imana gukora ibishimwa nawe zina ryawe rihabwa icyubahiro urakoze Imana kuko uri Imana ishobora byose ngo bagire neza data kandi imbaraga y'Umwuka wera igendane nabo mwami zina ryawe rihabwa icyubahiro
urakoze mana ngo dushoboze kandi tugeze kandi wafashe tubisabye imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Hallelujah. Munyemerere kongera dufatanye irindi sengesho. Muntu uri muri aya materaniro ariko akaba yumva yarasubiye inyuma warukishijwe ariko subira inyuma. Urahari ngo tugufashe gusenga Imana. Ninde muri we umva muri we yarasubiye inyuma. Ariko akaba ashaka ko tumufasha gusenga Imana birashoboka ko nabantu batabizi ariko wowe witekerejeho umva warasubiye inyuma mu mutima wawe wanyemerera nawe ugahaguruka tugasengana Imana tukongera tugasaba Yesu akaguha imbaraga ndabona umuntu umwe ninde wundi nawe yego mani bahu umugisha undi nawe uri kubyumva kumva mu bintu by'Imana yaragize intege nkeya agasubira inyuma uko umuntu rero agenda asubira inyuma niko satani amusanga akamuteza gukora ibibi bitandukanye ariko tugiye gusaba imbaraga z'Imana zikomeze zibabeho mwongere gukomeza kuba mu buntu bw'Imana data mu izina rya Yesu bana bawe barahagurutse muri uyu murimo wawe muri inzira ijya mu ijuru bagize intege nkeya hari imirimo myinshi batagikora kubwo gusubira inyuma turabasengeye ngo ubahe imbaraga bongere bagaruke bakora imirimo myiza ikwiriye rwose kandi kubwo imbabazi zawe ongera ubishimire urwane n'ibibarwanya mu izina rya Yesu Kristo uhiga ibibahiga mu izina rya Yesu Kristo uburinzi bwawe bubabonekeho ubutabazi bwawe bubabonekeho ibyo bashaka ubibahe ibyo bakenye ubibahe mwami Imana yacu urugendo ruracyakomeje kubera ko Kristo ntabwo araza kujyana itorero ngaho bakomeza ubayobore gusubira inyuma kwabo kurangire mu izina rya Yesu ubahizo mbaraga dukomeze kunezeranwa nabo urakoze kuri Imana urakoze kare wowe bahaye imbaraga urakoze ko nabo bagiye kurwana intambara yo gukomeza gukora ibitunganye bakareka gusubira inyuma urakoze kare wowe ugiye kubitaho urakoze kumwuka wera abashyiriye turacyavuga ngo uhimbazwe mana turabigushimiye kare wowe ubibahaye kugaruka banezerewe mu nzu yawe mu izina rya Yesu Kristo amen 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 Hallelujah. Mbere yuko ntanga umwanya iteraniro rikirangira nimba mubinyemereye ndaza kuganira iminota byibura nk'itanu ndayibasabye iminota itanu yo kuganira n'abanyempano iminota itanu itanu ndayibasabye mu byubahiro byanyu muze kuyima Imana ibahezagire murakoze. Imana ibahimigishe. Arushe, arahita rimba. Hallelujah. Leka badushireho badushiriraho uduturisho indirimbo mwakagombye kuririmba tuzeye kuzimuhereza aziririmbe bashiraho uduturisho mumenye ko nigiye kiri kugenda mu turefu babatange raporo ariko indirimbo zo turi kuzakira reka turirimbire mu izina rya Yesu Thank you.
abana abana begiriro hepfo abona hagarara Yes, you're my mother.
Thank you.
Kandi umva we wagiye.